Ubasha kumanaginga uta inkunda ebyiri mu mutima umwe? Bibaye ngombwa ko umbaza ikibazo udaciye ku ruhande, wambaza iki? Watekerezaga iki igihe mbese wakaraswaga nk'ipine rishaje? Aga uraho, hari igihe na kimwe mu buzima bwawe wigeze urakarira Regis, ko bavuga yuko Soti ari wari uhedinze prank yanyu kugira ngo filime isohoke ya Regis na Meki? Ikihe kintu wicuza mu buzima bwawe kigeze kukubaho giturutse kuri Regisi, ukaba uvuga ati ikintu ndacyicuza, n'ikindi wicuza cyaturutse kuri Aga? Regis na Meki, bitari ibanga, muzi umuntu wafashe ka kavidewo twabonye twese? Dore ukuntu bigiye kugenda: Regisi agiye kubaza ikibazo Aga, Aga nawe abaza ikibazo Regisi, hanyuma Regisi ambaza ikibazo, nanjye mbaza ikibazo Regisi, nanjye mbaza ikibazo Miki, Miki nawe abaza ikibazo Aga, duhita dusoza. Ubundi ku bantu batazi Regis, wamusobanura gute? Regis ni kapiteni tu. Ni ibihe bintu wiyiziho ariko abantu batakuzi? Shangira inyota. Fuck you, man. None se ko ubu utari kwemera ibisubizo, man? Nabyumvishe, nta kibazo. Ubwo nabaza Sote: uracyari inshuti na Mitsutsu? Iyi turi inshuti. Nanjye ngiye kubaza Aga: uri inshuti na Regisi? Dukomeze. Ikibazo ndakibaza Sote ngiye. Kuki ngo hari impande ngo uhora warabogamiye? Man, nta ruhande mbogamira, ahubwo ubwo hari igihe wenda usanga ndi kuvuga nk'uruhande rumwe mfite amakuru kurusha urundi. Ari uruhande rugabura. Ikibazo mfite ndakibaza Regisi. Byagenze gute kugira ngo wiyunge na Miki? Byagenze neza. Oya nyine, byasabye iki? Process yari imeze ite? Ese ko mbayije kabiri? Oya, bivuye kwa Aga. Ikibi ni uko nakubaza kabiri bigize uko nguko. Kandi ariko nagusubije, nakubwiye ntihabayeho ubwiyunge, nta kindi. Okay, Regisi niwe ubaza. Ubwo ngiye ndabaza Miki: utazi ko njye nawe dupfana iki? Azi ko dukundana. Okay, nanjye ndabaza Regis: umubano wanjye nawe wawusobanura gute? Ni mwiza cyane. Reka nanjye mbaze Aga. Aga, Yo. iyo bavuze ngo muri abenda hamwe, mubifata mutewe na Regisi? Twe ukuntu tubifata natwe twe tuba tuzi ukuri. Muba muzi ko mutari abenda hamwe. Kandi mubizi uko nguko. Nanjye ndabaza Miki: ubasha kumanaginga uta inkunda ebyiri mu mutima umwe? Njye nkundana n'abasore bari sérieux, bakuru, bagira imikino nka twa dukobwa mukundana. Uri kumva, ni abantu bakuru rwose, na nyine ni bakuru pe. Ni ibyo rero, nta kibazo na kimwe kijya kibamo, barankunda nanjye ndabakunda. Ahubwo ubyutse ugasanga natashye, wakomerezwaho narengereje. Wapfuye? Ndavuga imishinga mwana. Oya nyine vuga wapfuye. Njyewe napfuye. Wabyuka ukomereza imishinga aho yari igereye. Wapfuye? Namubwira wapfuye nababara, ukumva. Wakomerezaho narengereje. Iyihe mishinga? Imishinga mfite nyine. Iyi nakomereza. Niba uko se ubwo wayikomeza kandi ntahari. Rukomereza. Okay, njyewe ndabaza Regis. Yego. Ikintu kimwe unyangira n'ikintu kimwe unkundira. Uraryamira, man. Icya kabiri. Icyo ngukundira se? Icyo ngukundira, uratuje. Ntabwo ndi umusazi. Ibintu byajemo agatogo mwana. Reji, urimo uratubiriza live do wallahi. Ikibazo neza kuko ntabwo kandi na numbaza umbaza biri sérieux. Dore Cedric yahageze. Reji, Cedric, umva. Recordinga Cedric. Reji, nsubiza ikibazo cyanjye neza. Mbwira ikintu kimwe unyangira n'ikintu kimwe nkundira, ntubeshye. Oya, ariko nasubije pe. Ngo harya ngo ngira ute? Uraryanira kimwe. Uraryamira. Ibyo ni ukuri, ndaryamira pe, ntabwo abeshya. Ikindi? Uratuje. Ndumva ubundi ni njye mugore rwose. Reji, ngabazi. Biri kungarukaho vuba vuba kabisa. Ihangane. Soti, bibaye ngombwa ko umbaza ikibazo udaciye ku ruhande, wambaza iki? Aricyo ngiye guhita nkubaza aka kanya noneho ubu ngubu. Ngiye kukubaza ngo ugikundana na Miki, yigeze kukubwira ngo umubajije ngo, ubu ni njye wari umubajije ngo byasaba iki kugira ngo utandukane na Regis? Yaransubije ngo byasaba yuko mva mu byo ndimo byose, nako kuko kugira ngo ntandukane na Regis nareka ibyo ndimo byose na filime byose nkabihagarika, ariko nkaba ngakomeza ngakundana na Regis. Umunsi mutandukana, iyo wibutse ya magambo, wumvaga iki mu mutima wawe, cyangwa se wahita gutekereza iki iyo wibukaga ya magambo? Kandi dukundana? Oya, mbere y'uko mwongera kwiyunga, kuko mwariyunze. Ni kuvuga mbere y'uko dutandukana? Urumva mwaratandukanye muriyunga. Muri cya gihe rero mutariyunga, watekerezaga iki igihe mbese wakaraswaga nk'ipine rishaje? Ariko se man, ibyo byari ngombwa? Apo yuza. Icyo gihe, icyo gihe n'ubundi numvaga ndi ipine koko. Bisaba iki kugira ngo ubeho mu buzima budafite Regis? Njye, kuri njye, nshaka kuba mu buzima Regis atarimo, ni ikibazo. Nyine byasaba iki kugira ngo ube Byasaba iki? Biragoye. Saba ko kandi ibintu mvuze kuva muri sinema burundu, byaba na byiza umuntu wese uzi Miki nkamuforomata mu mutwe kandi nkasubira mu buzima nari mbayemo ndasiba. Oya baby, ndi kuvugisha ukuri. Uri kunywa iki? Oya. Uri kuntera ubwoba. Oya, njyewe ndi kuvugisha ukuri. Birashoboka ko dushobora gushwana nkakomeza ubuzima bwanjye, sibyo? Yego, iyo wibukaga ayo magambo mu gihe mwari mwaratandukanye mutariyunga, wiyumva gute? Feelings zari ziri gute mu mutima? Byabaga bimeze bite? Siko kabiti narindize ndi kukumva. Ego mise numva ukuntu nabyumvaga kiriya gihe, ntabwo nabyumvishe. None ubu urambwiye ngo ntago nta kuntu wari ufite wiyumvaga, ubu aka kanya nibwo uhise wiyumva uko wiyumvisha? Oya, ni ukuvuga ngo njyewe mise ntekereza ukuntu watekerezaga ko niyumvaga uri kumva ako kabiti, nawe ako kabiti ubwako gashobora gutuma wowe utekereza uko niyumvaga, ariko ku rundi ruhande twaravuganaga man na Migi, twaravuganaga on phone, twarahuriraga no kwa Kiramani kuri set zo kuwa kane. So rero urumva, ni ukuvuga ngo nta gihe kigeze kibaho cya leta cya gishobora gutuma umuntu atekereza ibindi bintu biri kure cyane. Miki, abantu bakwise igitamuco kuko washyize hanze ibintu abantu benshi batexpectingaga, gukundana n'abahungu babiri, noneho ukanabyerekana ukemeza yuko nyine bose ubakunda kimwe. Nahise nibaza ikibazo, ndibaza nti: ese nugera mu gihe cyo gukora ubukwe, uzakorana ubukwe n'abahungu babiri? Twe tubayeho nk'abazungu man, cyane rwose. Ahubwo Twagiye yita Cedric, bazi icyo kibazo cyawe ra. Reka Cedric abanze abaze ntari. Okay. Wigeze wifuza kuba wagira Miki umugore akazakubyarira abana? Kandi ari we. Yarakubyariye se? Ewana, yarambyariye pe. Aya makuru urayafite so? Amenya amakuru y'abagabo n'abagore gute koko? Oya, kuba umugore n'umugabo babyemeye, ahubwo se uwo mwana uramuzi? Umwana nzi ni umwe, niba ari uwa Regis simbizi. Regis ikibazo aragisimbutse, ubwo ndamuretse nigiriye kuri Miki. Miki, ndashaka umbwira icyo Aga Promoter arusha Regis n'icyo Regis arusha Aga Promoter. Ntabwo njya mbagereranya kuko ni abantu babiri batandukanye, wese afite umwihariko we. Uwo mwihariko niwo nshaka kuhita umbwira. Ntabwo nese ubwo ntabwo njya abagabo banjye nabafata ngo mbagereranye, buri wese ni uwa danger kuri njye. Aha ndi kubyuma ko ari uwa danger, ubwo bwa danger ufite ukuntu bitandukanye. Rero reka nkubwire, njyewe abasore nkunda, njyewe ku giti cyanjye nkunda ibyo nifuza ku musore byose barabyujuje. Urumva ko ibintu byose barabihuje, umutima mwiza barabihuje, ni abasore barebare barabihuje, ni abakozi barabihuje, ibintu byose barabihuje. Ni abakozi? None se njyewe nakunda umugabo utari umukozi? Mwese we uraye ijoro kubera iki? Okay, ubwo nanjye noneho ni ukuvuga se watubwiye ibigize abo bantu tukaziyongeraho natwe niba bishoboka. Ya, ubu ngubu umutima wanjye waruzuye kandi ikindi sinaza kurata ibyiza by'abagabo banjye hano kuko ahantu kuri live hari abakobwa benshi. Okay, kanegere kuri Aga Promoter. Aga, uraho? Hari wowe mwana mbona nakanze akanyenyeri byanyorera kugusubiza. Hari igihe na kimwe mu buzima bwawe wegeze urakarira Regis? Jisi bitewe n'ibyabaye? Oya, ntabwo yize murakarira. Okay. Ikintu cyose kiri mu murongo wa showbiz njyewe ntabwo njya nyirakarira. Yo. Ziriya saga zimaze iminsi ziri kuba, ko nageze kumva Aga Promoter atakwishimira ku breaking amakuru udafitiye igisubizo, udafite na gihamya, ibyo bintu koko byari biri sérieux cyangwa se byari prank? Wamubaza ariko nguyu arahari. Ndi kubaza Soti. Urumva yarandakariye by'igihe Kuko gitoya. inkuru mbere twagiye tubona ko ari uri kubreakinga mbere, subiza. Yandakariye by'igihe gitoya kuko naje kumusobanurira uko bikorwa, mu by'ukuri uburakari burashira. Okay, bitumye ihita mbaza Aga Promoter ikibazo nanone. Aga, iziriya zari prank umusa? Njyewe na Soti se? Eh. Ubwo mana. Soti urabizi ko ari umuntu wanjye, hari igihe ayumva nibera mu tuntu twa hato na hato ukumva yatwicaje kuri kamera mwana. Ubu usigaye nikotore ibyo mvuga twicaranye. Mr. Cedric, Soti ni inshuti yacu. Atari ukuvuga ngo ni ibintu byo muri industry, no mu buzima busanzwe n'umuntu wacu. Umuntu tubana umunsi ku wundi, ibintu byacu byinshi niwe muntu uba ubizi. Kuba rero Soti yakwiteka akavuga ibintu, wenda twese byaradutunguye kubona yafashe amabanga yacu akayashyira hanze. Ariko nyine yaradusobanuriye turanabyumva biranarangira, dukomeza umubano twari dufitanye, nta cyagabanyutse, ni umuntu wacu, biriya ni ibintu bisanzwe ariko nta prank. Aha ya makuru se yava mu bamotari ko bavuga yuko Soti ari wari uhedinze prank yanyu kugira ngo filime isohoke ya Regis na Meki? Ha. Prank twakoze kuko Regis turi kumwe, nta nama namwe tugeze tubihakana ko tutari kumwe, uri kumva? Yego. Soti afite akazi ko akora, ntabwo Soti twamufata ngo tumujyane mu maprank. Nyine ni umunyamakuru uzi icyo ashaka, we kugenda akavuga iriya inkuru nyine yayivuze nk'umunyamakuru, nk'umuntu wari ubizi neza. Kandi ikindi yayivuze ko yabanje kuduhamagara twese ntitumwitabe, wenda akavuga ati reka nze kuvuga, ariko nyuma byaratubabaje aranabimenya, adusaba imbabazi, ubuzima burakomeza. So ibyo bintu nibyo? Cyane. So wajya ureka kujya ku ruhande. Njye se ngiye ku ruhe ruhande, bro? Kandi aribyo nkubwira, si byo nagusobanuriye, nabasobanuriye tubyumvikanaho birarangira, man, nk'abantu None se b'abakuru. Regis na Miki, bitari ibanga, muzi umuntu wafashe ka kavideo twabonye twese? Akadufashe. Soti we. Yo. Wabonye ko nuje abantu 200,000? Nabibonye, byarengagaho n'umwe. Ubu ndaje ninjira mu itangazamakuru nanjye. Ese abafuruwazi n'itangazamakuru bihurirahe? Ikibazo cyanjye muragisubiza? Umuntu wadufashe videwo nge na Regis se? Yego. Twaramumenye nyuma. Shimye. Ibibazo ntabwo bikoze intro mwana. Twaramumenye nyuma, kandi se kandi twebwe n'ubundi igihe cyari kugera tukabishyira hanze, kuko baradufashije kubishyira hanze, nta kibazo. Okay. Ibibazo byanjye n'ubu bihagije, murakoze cyane, reka nimanukire. Uno ukibaza neza, mperuka kumva ubaza Bruce Melody. Okay, ni njye wari ugezweho, ngiye kubaza Regis. Yo. Ikibazo ngiye kukubaza, hari umunsi saga yawe na Miki ijya gushyuha, amaze mbese kukwita amapine ashaje. Wagize utya wikora mu mitana, upostinga amafoto yitwa Aga Promoter ye ya kera, ushyiraho caption ivuga ngo "Dore amapine mashya niyo yansimbuye." Kubera iki iriya post bitatinze wese uyikuraho igitaraganya? Kubera iki post itatinze? Wahise uyikuraho ikubagaho. Urumva byatewe n'iminota Miki yari yampaye, ngomba kubimazaho. Miki niwe wakubwiye ngo upostinge amafoto ya Aga Promoter ya kera? Nta mashyashya nari mfite, yampaye aya kera gusa. Agutegeka n'amasaha igomba kumaraho? N'iminota vuba vuba cyane. Amakuru y'abamotari avuga yuko se ibintu bya RIB byari byinjiyemo, niyo cyasiyo? Cya, nta kibazo njyana na RIB kabisa. Tubanye neza. Dukomeze. Reka tubabwire, rega twe tuzabacanga kugeza igihe muzamenya ko mugomba kureba ibibareba. Ba Soti ni ukubacanga. Ni ukuri, ni ukubacanga kugeza igihe bazajya bareba ibibareba. We, ndabaza Soti. Soti we. Yo. Ubundi uri umufana wanjye cyangwa ntabwo uri umufana wanjye? Nakanze subscribe n'akazogera. Okay, reka mbaze Aga, wowe iyo bavuze ko uri umwenda hamwe na Regis, urabyemera? Ikibazo yagisubije. Ntabwo nigeze mubaza niba abyemera. None se yamubwiye ngo ndabyemera? Subiza, iyo bavuze ko uri umwenda hamwe na Regis, urabyemera? Niyo mpamvu kana kubajije ngo umwenda hamwe urabisobanukiwe, njyewe ntabwo nari mbizi, ariko nubisobanura nkumva nibyo, ndakubwira ngo nibyo. Ntabigusobanuriye ariko. Bisobanure. Ni umuntu uba usangiye umugore n'undi, ubwo nyine umuntu tuvuge ni usangiye umugore na Regis nyine. Iyo bavuze yuko usangiye umugore na Regis, urabyemera? Ahubwo kubera ko numvise hajemo akantu k'umugore, umugore ari bugusubize. Oya, niwe mbajije. Ubwo nawe ugiye kujyana. Umugore nawe arisubiriza icyo afite, icyo ndi buze kumubaza. Urumva ikintu ushaka kubwira? Mbaza ngo ahubwo Regis hari umuntu musangiye? Nyine. Ushyiramo umugore biraba bipfuye, umugore niwe uze gusubiza. Oya, kandi ari we mbajije. Ariko si mwana we, baza ikibazo neza, no gukosora ikibazo ni ikibazo. Okay, reka nkubaze neza. Iyo bavuze ko usangiye umukunzi na Regis, urabyemera? Njye ku ruhande rwanjye, mu by'ukuri nkawe numva njyewe nkunzwe, ubwo nawe nakubwira icyo cyo gisubizo cyiza, nawe mubaze mwana. Nakubajije, urasubiza yego cyangwa oya. Hari ikibazo usanga iyo chou idakunda, bisaba ko uca ibweramvura, niyo mpamvu wowe kiri guhatiriza. Okay, ubwo wowe igisubizo cyawe ni uko ukunzwe, ibindi ntibikureba. N'abandi nubabaza barakubwira ibyawe. Urumva ariko nagize. Okay, next. Agabaza. Ndakubajije, wumvise ngo abantu babiri bagukunda uraryama ugasinzira? Numva ndi umwamikazi w'imitima yanyu. Haha, ni sawa cyane, urumva bitoroshye mwana. Narabakagereje. Baratujyanye. Narabajyanye. So Yo. Ereka. Twabajimikije cyane ahubwo. Reka tureke indi episode undi munsi. Basi mwitware isaha yose. Reka nanjye mbaze ikibazo cya nyuma. Buri muntu, dore none ukuntu bigiye kugenda. Nta byo kugenda mwana. Oya, kugira ngo dusoze. Soti. Wareka ibyo bintu. Oya, nijye uri kuyobora ikiganiro. Bamuzamuye ngo abe ikiganiro kasoza. Ntagitangira, reka nagisoze. Dore ukuntu bigiye kugenda: Regisi agiye kubaza ikibazo Aga nawe abaza ikibazo Regisi, hanyuma Regisi ambaza ikibazo, nanjye mbaza ikibazo Regisi, nanjye mbaza ikibazo Miki nawe abaza ikibazo Aga, duhita dusoza. Ni njye mushaka gutangiriraho? Ugiye guhera kuri Aga, nawe akubaza ikibazo, none nawe uhita umaza ikibazo mbaze Miki asoreze kwa Aga. Aga. Oh. Ejo bundi man wari wagiye gukorera permis, warayibonye? Narayibonye. Aze kubisuka man, araseka suti. Yabyumvikana, nibyo agiye kubaza. Baza, baza, baza. Reji, ejo bundi imvura igwa muri shoot, ari amafootage, umunsi ukurikiyeho niho mwahise muyashootinga. Sha, n'ubu ngubu dore ngaya ku makarita, ntabwo byakunze kabisa. Urumva rero ni uko biba wakomerezaho. Twakomerezaho kabisa. Aho mugere muri uwo mujyo. Swati, baza. Miki. Ari njye. Ni ikihe kintu wicuza mu buzima bwawe kigeze kukubaho giturutse kuri Regisi, ukaba uvuga ati ikintu ndacyicuza, n'ikindi wicuza cyaturutse kuri Aga? Nta na kimwe nicuza, abagabo banjye ni abaziranenge. Ba muziranenge Alice sha, igicucu kijya kukarecordinga kirakabitse, ariko so. Wongeye gusoreza kwa Aga nyine. Aga. Wari icyo ku isi urwara. Ugira ijambo rimwe. Nuko bazamana. Ni ibyo. So uranyuzwe? Aho bigeze muradupfunyikira. Ko mwana ngo pazo man ashaka kukubaza mama isoti. Sati gahise agakuraho ngo ngitabona nta kintu kirimo. Ntagewe ko. Reji. Yo. Inshuti yawe nyita uno yaje. Ntabwo ari inshuti yanjye, ni umufana. Ese mwana, ese ndapfuye.